je fais que l'introduction. Ndaza kugira introduction. Inyigisho kuri Adventi. Ibintu bitatu mu bihe bikomeye bya Kiliziya bigarukwaho. Iyo tuvuze ibintu bitatu rero bigarukwaho mu bihe bikomeye bya Kiliziya, ibyo bihe bikomeye bya Kiliziya nabyo birasi byinshi ni bibiri, na Adventi n'igisibo. Ni ibihe tuba twambaye imyambaro y'isine cyangwa move. Ukwicuza, ukwigomwa no gusenga. Adventi bivuga gutegereza. Adventi rero itwibutsa gutegereza umukiza. Nyamara Yezu dutegereje dusanzwe tuzi ko yaje, ko ahoraza kandi ko azagaruka mu ikuzo. Maranata. Tujya tubiririmba mu misa, tubyibuka buri gihe mu misa iyo tugize tuti iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera. Ngo turamamaza urupfu rwawe rwadukijije nyagasani, turahamya izuka ryawe dukesha amizero, kandi turangamiye ihindukira ryawe. Ahantu hagaragaza ko dutegereje ko Yezu azaza. Yezu yaraje, yaravutse, turabyibuka nk'uko tuzabyibuka kuri Noheli mu kararo, avuka yabuze n'aho umuryango we ucumbika, yaraje. Ariko ahoraza. Ntabwo Yezu ngo yaraje ngo nifa pour tout. Ahora akomanze ku mutima wawe, ku mutima wanjye, agira ngo umukingurire yinjire muri wowe mwibanire. Ahoraza kandi azaza mu ikuzo nk'uko muri Maranata ko tujya turirimba mu gitambo cy'Ukaristiya. Ibyo rero ni Mutagatifu Bernardo ubitubwira, les trois venues de Jésus. Saint Bernard yaraje, ahoraza, azagaruka mu ikuzo. Ni Adventi. Adventi banaga ngo turi kwitegura ivuka rya Kristo ngo birahagije. Oya, twitegura Kristo waje, uhoruza kandi uzagaruka mu ikuzo. Kiliziya rero mu kwitegura iminsi ikomeye cyane nka Noheli na Pasika, iduha amahirwe yo kuyitegura, ukwicuza ko nta mabanga akomeye. Incarnation et Pâques arakomeye cyane, niho ukwemera kwacu. Iduhamagara yo kuyitegura, kwicuza. Muri bya bintu bitatu ubwo mpereye ku cya mbere, ukwicuza. Ngo tuzayizihize dusukuye. Adventi ni akarusho kuko turangamira ukwigira umuntu kwa jambo, akinjira mu mubiri wacu ngo awuhe kuri kamere mana. Padiri yari umupadiri, umwepiskopi Agustini Mutagatifu, ni amasengesho twagize ku wa gatatu wa kino cyumweru. C'est en français. Il a promis aux hommes la divinité. Il a promis aux hommes la divinité. Aux mortels, l'immortalité. Aux pécheurs, la justification. Aux humiliés, la glorification. Mu Kinyarwanda ibyo uretse ko nagerageza. Ngo yatwemereye twebwe abantu, yatwemereye kamere mana. Twebwe abapfaga yatwemereye guhuza ubuzima bwe n'ubuzima bwe we udapfa, tukajya mu budapfa. Yatwemereye abanyabyaha imbabazi, kandi yemerera insuzugurwa rezimiye kubaha. Ni commentaire ya Saint Auguste kuri Psaume 109. Iyo padiri ari gushyira amazi muri divayi iri buhinduke amaraso ya Kristo, abagira ati ikimenyetso cy'iri vangwa ry'amazi na divayi tugikeshe kugira uruhare kuri kamere mana y'uwishakiye gusangira natwe kamere muntu. Abarokore iyo turi kubikora bagira ngo ni nk'ubupfumu, ariko n'ayo magambo tuba tuvuga ntabwo ari ubupfumu, si amagambo mabi, ni amagambo yuje ukwemera. Akenshi burya padiri bayisaba n'imbabazi, ariko ahangaho ndakababwiye, iyo umuntu na padiri afaze utuzi dushaka gushyira muri divayi burya iragiranwa na kamere mana, noneho twebwe amazi akagiranwa na kamere muntu. Iyo padiri ari kuvanga amazi na divayi rero ni isengesho rikomeye.
ikimenyetso cy'iri vangwa ry'amazi na divayi tuyikeshe kugira uruhare kuri kamere mana twishakiye gusangira natwe kamere muntu. Kristo rero twumva ko yaje ngo afate wa mubiri wacu umenya n'ubushanguke awuhuze n'uwe aux immortels mortalité, aux hommes la divinité, il nous a promis la divinité. Adveni rero itegura Noheli. Noheli rero ni igihe cyo kwishimira urwo rukundo ruhebuje Imana yadukunze ikemera kuza kudusura, ijambo ngo yigira umuntu abana natwe. Kwicuza rero ni igikorwa gikomeye, tukagomba kubikora tutihenda, tutibera, dutura umutima by'ukuri, tukareba aho Imana idushaka by'ukuri. Ko buri wese burya agira icyaha cyamubayeho nk'akarande bitewe n'uwo ari we. Ntabwo dukora ibyaha bimwe, n'amateka wanyuzemo ntabwo twanyuze amateka amwe. N'uwo mubana burya hari igihe ntuzavuga ngo ngiye ngo nteshwe umutwe ngo n'umugabo wanjye kandi nta mugabo ufite, yenda waranapfakaye cyangwa nta n'uwo wigeze. Ariko umugore ufite umugabo nawe kubwira ibyaha bye uzasanga bishingiye ku mugabo yarandakariye. Buri wese rero agira ibyaha bye bitewe n'uwo ari we n'aho ari, n'amateka yanyuzemo, n'uwo babana. Ntuzabwire umuntu ngo abana bantesheje umutwe kandi ntabwo afite, cyangwa se bamutesheje umutwe ataranabigeze. Hari ukibana nawe bazamutesha umutwe, hari ubo bazatesha umutwe banari na kure. Ariko ntabwo twagira ibyaha bimwe kuko tutari bamwe. Buri wese rero yisuzumye amenya kwicuza ukwe. Niyo padiri ari kwigisha agira ngo abantu bategure nko kuri Noheli biranamugora, kuko ntabwo duhuje ibyaha kandi ntiwarondora ibya buri wese ngo ubivemo. Ahubwo buri wese niwe kwisuzuma akareba aho agwa, maze akabwira Imana ati ndaje ngo ungirire neza. Bitewe n'ibikomere wagize, ntabwo burya twagize ubwana bumwe. Hari ikintu gikomere wabanye nacyo kuva uri muto ukagikurana. Icyo gikomere rero gishobora gutuma ukomeza gukora ibyaha bijyanye n'icyo gikomere wagize. Hari umuntu twaganiriye nkavuga ngo ubukene, aravuga ati ariko uzi ko wagira ngo ubukene bwaragukomerekeje. Ntizi nayo ndaramutangaza cyane, ariko arakimbwiye kiransetse kandi wasanga atabeshya. Na charge ufite, umuntu agira charge nyinshi ikamutesha umutwe, ibyaha bye bikazajyana n'ibyo akenera atabonera ubushobozi. N'urubyaro, nk'uwateshwa n'urubyaro, undi akababazwa n'uko atabagize, n'uburwayi rero ufite. Ushobora kunanirwa kwakira uburwayi ufite neza ukiheba, bigatuma rero ucumura. Niba ngiye ndwaye hypertension na diabete, undi akarwara umutwe udakira, undi akaba arwaye nka kanseri, undi akaba arwaye akaguru, undi akaba ari pararize, undi akaba arwaye izabukuru. Ntabwo turwaye uburwayi bumwe, ariko buri wese afite uburyo ubwo burwayi atarebye neza bwatuma yiheba akirengagiza ko Imana ikiza n'ubwo arwaye. Kandi icyaha undi agwamo hari ubwo njye biba ntacyo kimbwiye ko atari cyo ngwamo, ntakigwamo na busa. Hari n'igihe ibyaha by'abandi byatuma twisuzuma tukumva twe tubayabaye, ukumva wowe yewe se ko ntica, ko nta muntu ngambanira, rwose uko ngana ubu ko ntagisambana, ko ntanabishobora, ubu se koko ko nta kinywa inzoga muganga yazinkuyeho, ko nasinda, ubu nkurikiye cyaha. Ugasanga ugiye no kuba intungane rero. Wakwizuma ugasanga ubaye intungane. Nta muntu w'intungane iriho, ni uko uba utayitegereza neza. Hari igihe utagwa muri kiriya ariko mu kindi. Kwicuza nawe birakureba, uko kwicuza ntibireba abandi. Kirazira rero guhora ushinja abandi ibyaha, ngo uko utunze urutoki abandi ngo burya izi ntoki eshatu zindi ziba zikureba. Witera amabuye abandi cyangwa ibyaha by'abandi bikwibagize ko nawe uri umunyantege nkeya. Barabifite ntitubabyize intungane, ariko nawe ufite ibyawe. Ibyawe nibyo Imana ikeneye. Imana ngo ikeneye kado, idukeneyeho kado kuri Noheli, idukeneyeho kado muri Adveni. Ariko
ntabwo Imana ikeneye imibavu myiza, ikeneye ibyaha byanjye ngo noneho inguranire impa ubutungane. Yezu arashaka kuduha ubutungane, arashaka kuvukira muri twebwe, nituhategura tukahakubura neza, tukitegura amaza y'umukiza, tukumva turi beza kurusha kanaka na kanaka bagaciye. Kanaka bariya abantu yewe Mana yanjye, ahubwo Imana ugira impuhwe. Ibyaha by'abandi bikatworohera kubivuga rero, wapi, ibyo kwaba ari ukwibera. Wikwibera, reba ibikureba, irebe, isuzume wowe ubwawe utihenda, maze wicuze kandi ubikore rwose nk'aho iya diveni yaba ari iya nyuma mu buzima bwawe. Nigeze mbwira abantu bane, reka twisuzume turebe, batubwiye ko tugiye gupfa nk'uyu munsi, nane nababwiye mu mbabare mbisubiremo. Ibyo wakora ni ibintu bikomeye. Wavuga uti ndabyuka mu gitondo ndajya ndibona umupadiri usoma penetensiya, none ndajya gushengerera irindi sengero ryiza, ndavuga reshapure, ese mbese ndavuga saa cyenda mvuga impuhwe z'Imana, maze niba ndi bupfe saa 12 kabisa ndaba nabirangije nituje. Wavuga uti rwose none ukavuga uti ndaba nabirangije. Ese kugereza ko nawe uzabikubwira, itegure nk'aho uyu munsi ari uwa nyuma. Itegure muri adveni nk'aho ariyo ugize amahirwe yo kuyizihiza bwa nyuma. Ese wagira ngo ni iki kikubwira ko adveni utanze abandi kumwe namwe nkiri kuri ubu buzima? Ntacyo. Nagize ubwoba kuko bareba tubikiye umupadiri wapfuye. Uwo mupadiri ubwanjye naramurwaje i Kanombe 2018. Noneho ndangije umupadiri twiganye tungana, niwe le plus jeune dans notre classe. Twiganaga na Jean-François Uwimana Bahizi, le plus jeune dans notre classe. Yari wa kabiri no mu ishuri yakurikiye Bahizi mu manota. Yazize accident, yari vikere y'uwo nguwo wazize accident. Yari vikere y'uwo nguwo wazize accident. Ninjye wamubikiye urwo rupfu rw'uwo mwana, aravuga ati yo terura mwibye koko. Yiryamiye disi yarwaye akaguru na diabete, aranayikira diabete ntiyamuhitana, harataha. Ejo nimugoroba mazamuya ikirasamana gice, ava mu muhanda uri haruguru ajya mu munini kuri kaburimbo, akamodoka ke yaramaranye imyaka nka 30. Rwose ubwo imodoka ibiramugonze, abarapfuye. Ari mu giro cy'imyaka nka benshi muri mwe ngeranduta mu muri ababyeyi benshi, yari afite 62-63 gutyo muri iyo myaka na 30 n'ingahe y'ubupadiri, hafi 40. Ubwo rero ngayo nguko iya diveni ubwirwa n'iki ko atari yanyu. Umva umuntu wabutse, umuntu rutwaye imodoka nubwo yari muzima, yari bien important, ariko kandi ngo bashaka kuba bari batatu. Ubwo rero ya diveni yiteguremo nk'aho yaba ari iya nyuma, ni ukuri mu buzima bwawe, bityo uzicuza neza utihenda. Ubu se abatambutse muri uyu myaka bangana iki? Nabo tuzi, abato, abakuru, abari barwaye, abasa accident, mbese nta cyizere cyo kuzaramba. Twagombye kwishyiramo kuko byatubera imbogamizi yo kuticuriza igihe kandi neza. Gusa undi muntu yatwigisha ati kora cyane nk'uzaramba, kuko none wishyizemo kuzapfa iwapida n'akazi wagasezera ukajya kurya duke nzapfa mu kwezi gutaha. Oya, kora cyane nk'uzaramba niyo waba urwaye, ariko kandi witegure nk'utari burenze uyu munsi. Amasengesho y'abihaye Imana ya nijoro nsengerekeza umunsi ryari ransetsa, mbona rero ryisabira gupfa. Dusubiramo indirimbo ya Simeo ngo noneho ngo sezera umugaragu wa muhoro ko amaso yanjye yabonye agakiza wageneye abantu. N'isengero ryo sauve nous Seigneur quand nous veillons, n'isengero ryiza garde nous quand nous dormons, ainsi nous veillerons avec le Christ et nous reposerons en paix. Iyo turagisoma ngo Nyagasani ikizoro yanjye mu biganza byawe, niko basoza amasomo yose ya compli. Nivuga ngo buri mugoroba abihaye Imana bagira amahirwe yo kuvuga compli, bisabira kwitahira mu mahoro. Nyagasani kize roho yanjye mu biganza byawe. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est que chaque soir
buri mugoroba jya wirometa mu biganza bya Nyagasani, uvuga uti banza uvuga isengesho, uvuge iryo kwicuza ibyaha, ubone kuvuga ayandi, nurangiza wishyire mu biganza bya Nyagasani rwose. Ariko kandi ninagenda igihe cyose wumva uri mu biganza bya Nyagasani, nguko kwicuza nyako. Tujya turirimba tuti nimwagura ayo marembo bategeka b'iyi si, nimwitegure umukiza ataha imitima, turakwitwaraho Mana ku bicumuro by'iteka byabaye nk'akamenyero, wohereze ubidukiza. Ibicumuro by'iteka byabaye nk'akamenyero, byabaye akamenyero ko kanaka mutuka, byabaye akamenyero ko kanaka njye nta namubabarira, byabaye akamenyero ko njye hari ibyo nkora, hari ibyaha ntazongera no kwirirwa nicuza. Oya, ibyo bicumuro by'iteka ibyo Nyagasani umunsi aguhamagariye ntibigomba kuba kuri wowe. Icyo tukivuyeho, reka tujye ku kwigomwa. Turaririmba turishimira ko Yezu aje atuvukiye, ko ahora aza nk'uko nabivuze, ukumva rwose bagushimye aho ubabara, ugatega amaboko uti rwose Nyagasani bankugenderere. Abarokore barimo ngo ubwo genderera abandi nanjye ntusige, kwino Nyagasani, kwino ntabare. Tujya kandi turirimba tuti Yezu wacu twararushye utugirira imbabazi, oye kuturakarira, dore n'umwanzi wacu arenda kutwitwarira, uramunyage rwose uzutwikirize. Yego, umucunguzi w'abantu Yezu uza rero aranyifashisha. Urumva ko ushaka kagukiza. Abantu benshi bajya basingiza Imana kubera ko twabigizemo uruhare. Nabonye nk'umuntu waba uri kubakirwa muri twa dufaranga tujya tukusanya, nk'aba bantu babonye icyo baryamaho binyuze ku nkunga yanyuze mu ruhango kwa Padiri Pierre, akadufasha kuyishyikiriza aho yagombaga kugera. B'abana ba mayibobo bariye bagahaga, batahagaga na rimwe, bakarya umuceri batawuherukaga. Kuba umuntu yasingiza Imana kubw'ukwigomwa kwawe ni igitangaza. Bituma ya adiventi, ya noheri, hari umuntu wizihiza Imana kubwo wowe wigomwe. Yezu uza rero aranyifashisha ngo unde abibone mu kwigomwa kwanjye, ngo abantu basingize Imana kuko nigomwe, ngo hagire usingiza Imana kubera njye. Turabikora ariko twicika intege. Ufasha ntiyireba, ntareba ubukene bwe, kandi ufasha ntagafasha ku byasagutse. Ufashisha icyakakuramiye, ufashisha icyakakuramiye. Uravuga uti yenda muri adiventi nta nyama batubuza kurya, maze iminsi n'ijya inyama, none iyo nguze inyama z'inkoko zintwara amayero 12, nkazimara mu cyumweru kimwe. Nubwo nkeneye kubaho, ariko ngiye kuzarya 6, maze aya 6 ndebe icyo nyakoresha. Nijyo nsura umuvandimwe yanjye twari turi kumwe ngaha, nsanga afite impapuro z'abantu basaba inkunga, ari ukuzo impapuro bagakoresha na bya koranabuhanga, ukandika nyine udufaranga ukadushyira kuri konti baguhaye, tukaba turagiye. Birantangaza ukuntu bamwifashisha. Abantu benshi bakunda kwifashisha, kandi abifashishwa bakanatanga ntabwo ari abakire, ni ba bandi bafite aide sociale, ni ba bandi bafite utuntu dukeya, ubushobozi buke, usanga nibo banafasha kurusha abari shari, abafite amamodoka n'amazu icuma akodeshwa. Wapi, abo ngabo ntibakunda gufasha. Ubwo rero ntabwo uzafasha kuko wakoze imibare hagagira igisaguka. Oya, nabyo ntibyaba ari byiza ubigenje utyo, ariko kwifasha uzigomwa.
ndabatemonyaje ntoya nubwo nacitse intege nkaba ntagivuga ijambo ry'Imana ariko navuze ikintu gikora ku muntu ubu ngubu navuze ijambo ry'Imana burya rirakomeye. Reka ntibabwire murakibuka nari nigishije mvuga ngo mu Rwanda hari igihe usanga abapadiri nyine ubukene buhari umuntu akabura na mitiyu ko nari mavuye rwose ndabizi kandi n'ubu nzahora mbavugira. Umuvandimwe aravuga ati okay ati koko ibyo uvuga ni ukuri ati ni ukuri. Aravuga ati ngewe rero njya muri salon de coiffure gutunganyisha inzara n'umusatsi ati amafaranga kandi ndi mu bakoresha make ati ku kwezi ni umuntu uri muri Amerika ati kwezi nkoresha amadolari 120. Aravuga ati ariko ngiye kubihagarika inzara nzajya ndicisha urwembe nka kera imisatsi arayikata zigana natirere ya mafaranga afata abapadiri babiri umwe akamuha amadolari 50 ngo azabikora amezi 12. Urumva inzara n'umupadiri uzabona mitiyu akumva yishimiye kuba padiri nta hantu bihuri ariko inzara yaraziretse akazikatisha urwembe na kupongre imisatsi natirere nziza. Ntabwo afashije muri biji isaguka afashije mu cyakamuramiye mu cyakamugize uwari turya tuntu basiga ku nzara verini. Amafaranga ya verini niyo agiye gufasha kumva ukuntu ari menshi kandi ari mu bakoresha make n'abakoresha na 200. Hari umuzungu twahuye ari kusokoza akaboga ke arambwa ati yo ndabwa ntisemenyo bangisha ubufarizayi nanjye ngo njye mbwira ko ari twitunga. Umuzungu ngo kabwa kabone keza ahita ambwira ati tu as bien remarqué que c'est mignon ati elle est mignonne c'est une chienne ati tise atungu ngiye nkasokoresha kuri 50 euros ati kantwara 400 euros par mois ati ukabona gutya mpaye natekereza ukuntu ngiye ntunzwe n'ijana yagira n'ingwera ndavuga ni kandusha mu gaciro inshuro enye. Ubwo ndakumenyesha ko nufasha uzafasha mu cyaka kurengeye uzafasha mu cyo wigomwa. Hari abantu bati ngewe manto yanjye irashaje nzagura indi nshya. Ntugura inshya nyine amafaranga yo kuzafashisha azahinduka kuko manto ikubereye wowe nk'umuntu umaze iminsi buraye ni y'amayero 300 150 ingahe ariko ushaka guti po reka nkomeze nambara iriya nta kundi. Nawe rero muri Advent tegura kado ya Noheli utarebye iwawe rwose kadobe arimo bazitanga akahaba iwabo utarebye yewe n'umunyarwanda biranashoboka ushaka n'umuntu wo muri Cameroon umwanyuze muri Cameroon n'abandi muri Zambia abandi ukafasha umuntu utari no muri national utaranafasha na rimwe maze usangire ibyiza Imana yaguhaye n'uri mu kaga. Hari za konti za Caritas International twagiye dufashwa na Caritas amushinga yadufashije turi muri ayo mashyamba sinzi ko tunayizi ariko inkunga bazikura he muri babakene. Twebwe twangwa abakene bacu twafashe icyemezo cyo kuzaba tubifashiriza tutanyuje muri iyi mishinga international. Iyi si izabahite kwa farumasi bagenda batuma abitanga bagabanuka none natwe niba tutazi iyi mishinga nayo ikeneye kubaho nkuko twaje kubigisha ivanjiri n'iyi mishinga nitwe izasigara ireba kuko nitwe tuzi ikimaze. Tera ipasi imyenda uyimese uyijyana ahabugenewe. Hari igihe imyenda kubera mubi ugafata yashashe yo gushyiramo imyanda ibora ukajijisha ukanapfa no gushyiramo n'igipantaro ubona cyarashaje uti ntibaza kuyibona kandi iyo pantaro ushobora kuyinyuza muri mashini ukayitera ipasi ukazajya ntahandi habugenewe kuki butera unebwe. Iyo ujyanye aho yabugenewe hari igera ku bakene muri Afurika nubwo wenda bayikuramo amafaranga make kugira ngo izagereyo ariko jya bangukirwa no kujyana ikintu aho kiri. C'est juste imyenda wajyanye mu myenda amacupa ukajyana mu macupa nuyijyana aho yabugenewe hari igizagera yifasha ariko turajugunya akandi tukajugunya rimwe nabi ku buryo bitagirira akamaro abantu. Kandi hari na serivisi zabugenewe hari za sami social nahoze ntangara istratarano yagize nsanga aho ngaho mba muri nabaga muri sami social niho nyifite adresse ugiye ukabashyira imyenda myiza ugakomanga kuri reception. Nzi ko muri sami social mwakira abantu narinzanye iyi myenda niba arabizagirira akamaro ntabwo bayishugunya
azakira. Ariko bigutera ubunebwe uravuga ngo no, ngo nta mwanya nabona. Ntabwo ufite umwanya wo gufata neza, urayijugunya mu muhanda cyangwa ujugunya aho ubonye, kandi wari kuyitanga ikagira uyigirira akamaro. Gufasha uzagira inyota no kuri tonta precieux yo gutunganya ya myenda, kuyitera ipasi no kumenya aho ugomba kuyijyana ko hari abayikeneye. Hano mu Burayi abantu bamwe bicwa n'inzara, abandi bakicwa n'imbeho, abandi bakagira amamanto 7. Akavuga se nzahita n'ubyeza muri Afrika n'urwo niwe kinabyemera cyane. Ukabona utabona amafaranga yo kubirihira. Ariko nyamara arabicwa n'imbeho, kandi si nkubeye, haribicwa n'imbeho. Ariko ntuzamumenye. Ariko hari serivisi zabugenewe. Bikuvune nk'uko ushaka kuvunika ushakisha akazi. Vunika ushakisha aho uzatanga imyenda ikabitile. Kuko harahari. Ariko ufashe uyimese uyijyana habugenewe aho kuyishyira muri pubene. Propoza icyo utunze kugiha umuntu atari uko ugiye kwimuka. Yewe hari umuntu nzi rwose ufite mikoro onde agashyushya icyayi, kandi umuntu agashyushya icyayi iminota 3 n'ukuri kitarashyuha. Ahubwo yego mikoro onde yawe kwidashyuha. Reka dati yarapfuye. None ugasanga hari n'andi nagiye ngasanga afite mikoro onde cyangwa kambwa tutuzayiguhe. Nkabona noneho nanjye ngira mbura courage ko ati mwazayimpaye nkayishyira kana. Yanga ati nge nzagura mikoro onde ari uko zagiye muri soludi. Ubwo numva azamara amezi 3 adafite mikoro onde, kandi ari umuntu yikeneye. Ubwo ugasanga ibintu ntitujya tubibwirana. Kagudu nyamara mfite intebe ngiye kushugunya. Bitubwire ku rubuga, arabantu bakunda ikintu akunda muri message n'abantu batworeza ibintu baboherereje. Ibintu bakoherereje kimessage nk'ubu noheregiye kuba abantu bajya kohereza ikimessage baboherereje guhisirikira ku isi yose. Mujye mubigabanya. Aho kunyandikira bonjour n'amagambo meza uyakuye ahandi, wanyandikira bonjour inyuguti 3 BGR. Ariko uyiyandikiye utabi forwardinze. Twandikira utubwira uti mfite intebe nziza za chaise. N'ukuri ni nziza, ariko ese hari umuntu wazikenera? Nukusha kubona hari umuntu wazikenera. Hose ariko ukabivuga utagiye atari uko ugiye kwimuka bwo ntibishoboka ko gushyira muri ujya kujugunya. Tugiye dufatanya hari icyo byamara. Propose icyo utunze kugira umuntu atari uko ugiye kwimuka. Tanga ku bwenge Imana yaguhaye. Tanga inama zubaka. Hamagara umuntu uri mu bwigunge. Hari umukecuru nasuye none yarangije arangateka dati we atugiye kugenda ataraho umukecuru turara tuganira maze ijuru tukarikesha dati tukarira ko twabaho. Ati nango tumuraganira. Ubwo yarabaye nka saa 4 agiye kumuhamagara akagira nka saa 5 tugo turara tunaniwe twiryamira. Urumva ukuntu bafashanya uguhamagarana. Ariko we yaguhamagara ngo umukecuru atesha abantu umutwe. Abagira ngo agutabaza agusabe ku gihe cyawe ukimuheho. Kuko rega nabo nibo batubye nibo bagize bate. Icya kane rero cyo ntiri bugitindeho no gusenga. Ufite n'ibintu bitatu uze mu yandi magambo yanjye ntasomye ibitabo, ni ibintu bitatu. Icya mbere ni ukwicuza, icya kabiri ni ukwigomwa, ikindi ni ugusenga. Nko kubibutsa ngo urese yikubita agashyi nta gishya. Gusenga rero byo tamenyesha gusenga bwa musenge muvuga rozari, muvuga chapure mwezi Imana, mwe kwabwira gusenga hanze kwa buri gukabye. Ariko hari indirimbo karirimbaga ngo ihere rusenga Imana Data uyibwire be kugoye, Imana Mwana utakambe nta buryarya, Imana Roho irakumva n'umubyeyi. Indirimbo iranshimisha ukuntu irimo Imana Data Mwana w'Umutagatifu n'igisingizo cy'Ubutatu Butagatifu. Indirimbo nziza. Hari igihe gusenga bikubihira neza. Iyo ndwara no indwara yitwa ACD. ACD yumva arimo a privatifu kubisi kilatini no nyigikunda na credo mva kukwemera. ACD rero ni ukurwara indwara ibangamiye gusenga. Neza ubunebwe buka. Kwifatira telefone k'uyu munsi bikakunanira uyu munsi pe. ACD n'uyirwara indwara mbi. Ni indwara mbi ku muntu ntago wayirwara utarigeze ukunda gusenga. Irwarwa n'abantu bajya basenga. Uburomwe bw'ukuntu musigaye musenga mwabaye nk'abihaye Imana.
buriya rasedi ishaka kukubuzaho fasiroma, kuko niba ari wowe usenga nawe uzarwara kudasenga. Nese umuntu yaba adasenga azarwara kudasenga kandi we atajya asenga? Wowe rero uramenye udasubira inyuma, ariko kandi ugende wamereye isengesho ryawe. Saint Jean Paul II arongo nta gihe azigera yumva yasenze bihagije. Bivuga iki? Ntuzigere uvuga ngo none ngo nasenze nemeje. Wemeje Imana wowe, wasenze se wabishobora? Oya, jya wumva hari iki kibura ku masengesho wavuze, jya wumva unyota ibisengesho, kandi amasengesho menshi ni verbal, ariko jya unatuza umedite, ugire silence, si ukuvuga iteka ryose, usome ijambo ry'Imana n'ibindi. Nagira ngo rero nsozereze ibyo bitatu aho ngaho, mvuge udupaje tubiri aha ngaha mfite tw'iyo baruwa ya Nyirubutungane. Uyu mwaka ni nk'aho ugiye kwitwa wa Mutagatifu Yozefu. Hashize imyaka 150 Nyirubutungane Papa Piyo wa 9 aragije Kiliziya y'isi yose Mutagatifu Yozefu. Byari ku itariki 8 z'ukwa 12 umwaka w'1870. Imyaka 150 rero iruzuye. Kuri uyo anniversaire rero Papa Nyirubutungane Papa Francisco yatwandikiye ibaruwa yitwa Patris Corde avec un cœur de père. Iyo nagerageje introduction kwishyira mu Kinyarwanda, ariko ndababwira n'ibikurikira ibyo ntabyo mvuga ngo ariko nsozereza inyigisho. Impamvu bivuze nuko les personnes bo muri Advent barimo Yohani Batista, barimo Zakariya, Elizabeth, Maria, Yosefu, sont les Anawim, barimo Simeoni, mbese abantu ba Advent batiye bugufi les Anawim, les pauvres de Yahweh. Waba nkabo batuye bugufi ariko Imana yabakoresheje ibikomeye. Uyu munsi rero Papa twaduhaye Yosefu. Patris Corde n'umutima wa kibyeyi, ariko Papa ko ni Patris. Ya Nyirubutungane Papa Francisco mu kwiza imyaka 150 Mutagatifu Yosefu atangajwe nk'umurinzi wa Kiliziya y'isi yose. N'umutima wa kibyeyi nuko Yosefu yakunze Yezu, witwa mu mavanjiri uko ari Ane mwene Yosefu. Abanditsi babiri b'ivanjiri ni bamugarukaho cyane, Matayo na Luka. Bagira umwihariko mu kumuvuga, bamuvuga gake ariko ku buryo buhagije, bagira ngo bamwumvikanishe. Yabaye umupapa uteye ute, yaba umubyeyi uteye ute, misiyo yahawe ni iyihe mu mugambi w'Imana? Tuzi ko ari umubaji, charpentier, uciye bugufi, Matayo 13:55. Wari ufitanye ubukwe na Mariya, Matayo 1:18 na Luka 1:27. Umuntu w'inyangamugayo, Matayo 1:19, wahoraga yiteguye gukora ugushaka kw'Imana kugaragara mu mategeko y'Imana. Nyuma y'urugendo rurerure kandi ruvunanye yagize ava i Nazareti ajya i Betelehemu, yabonye Mesiya atuvukira mu kiraro kubera bari babuze umwanya ahandi, kandi ari nyir'isi n'ijuru. Ni umuhanga rero wo kuramya kw'abashumba, Luka 2:8, n'abanyabwenge, les mages, Matthieu 2:1-12. Ibyo byiciro byombi bikaba bihagarariye umuryango wa Isirayeli n'abanyamahanga. Umuryango wa Isirayeli wagabwe n'abo bashumba, les juifs, abanyamahanga bahagarariye twese abarafatwa nk'abapagani, le monde, les autres parties du monde. Yagize ubutwari bwo kwitwa se wa Yezu Kristo, byujuje amategeko, kuko ari we wamuhaye izina ryari ryaratanzwe na marayika. Uzamuha izina rya Yezu kuko ari uzakiza umuryango wawe icyaha cyawo. Yabimenyeye mu nzozi, Matayo 1:20. Nk'uko tubizi, guha izina umuntu cyangwa ikintu muri Isirayeli byagaragazaga nyiracyo, nk'uko Adamu nyuma y'iremwa ry'ibiho yabigenje. Muzi yuko ntiwakwita umwana utari uwawe. Hari n'abantu bareraga inka bakayita izina. Nese wakwita inka itari yawe? Umuntu yagiye kwita inka nyine nuko bariye. Yosefu rero kuba yarise Yezu bimuha paternité. Hari n'abantu bafata umuhoro ukawita uko ushaka. Uko
umuheha wa ngunda ngo witwaga Ruvunabataka. Ruvunabataka urumva ko niba yarawise Ruvunabataka bagakoni ke ati akabamfasha akabando nitwaza, mbese ikintu cyose kiri icyawe ugiha izina. Ugiha izina. Ntabwo rero wenda Yesu ari ikintu, ariko no kwita izina umwana bigaragaza ko iyo umuhungu yabyaye umwana akamuhakana umukobwa yabyara akavuga ati ese wampaye izina akarimuha, aba amwemeye. Ariko iyo yanze kurimuha umwana akitwa na nyina, yewe sha batari byiza, nyine bamuhakanye. Mu kurinda Yezu ngo Herodi atamwica yabigizemo uruhare. Ababyeyi be bamujyanye nk'impunzi mu Misiri, niwe wabahungishije. Matayo 2:13-18. Agarutse mu gihugu cye abayeho yihishe, yiherereye mu mujyi muto utazwi wa Nazareti wo mu Galileya. Muzi ko Natanayeli yavuze ngo niwo mujyi uvugwaho ngo nta muhanuzi wawe uvamo, ngo nta cyiza cyavayo. Yohani 4:52 cyangwa 1:46. Kure ya Betelehemu, kure ya Yeruzalemu aho yavukiye, kure ya Yeruzalemu yari yubatswemo ingoro. Byanashoboka ko Yezu atura hafi. Nyambona abihaye Imana i Buruseli abihaye Imana benshi, ariko mu cyaro hari bake. None abantu benshi bakunda kwiturira nyine bukuru, ariko Yezu yatuye ahantu bitazwi. Niho Yosefu agiye kumutuza i Nazareti. Nayo ubwo bajyaga i Yeruzalemu baburaga Yezu afite imyaka 12, we na Mariya bamushakanye mu mutima uhangayitse, baza kumusanga mu ngoro ari kuganira n'abahanga mu by'amategeko. Ntabwo yongera nyuma y'imyaka 12 Yosefu ntiyongera kugaragara. Nyuma ya Bikira Mariya nyina w'Imana nta wundi mutagatifu wibanzweho n'inyigisho z'abapapa nka Yosefu umugabo we. Abambanjirije bacengeje ubutumwa buke buri mu mavanjiri, noneho bagaragaza umwihariko mu mateka yo gucungurwa kwacu. Umuhire Papa wa 9, Papa Pio wa 9 yamutangaje nk'umurinzi wa Kiliziya Gatolika y'isi yose. Isi yose nibyo byongeyeho kuko Gatolika ubwayo ni universel, ni umurinzi wa Kiliziya Gatolika. Umwubahwa Papa Pio le Venerable, Papa Pio wa 12 amutangaza nk'urugero rw'abakozi muri Rerum Novarum. Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa 2 amutubwira ko ari umurinzi w'umucunguzi. Abakristo benshi rubanda rumwitabaza nk'umuhereza mu rupfu rwiza. Iyo mutagatifu ndamukunda. Nagiye mu Bugande nasanze ari ikintu cyanshimishije. Kuri buri kiliziya aba hari akantu kameze nk'ishyamba rya Getsemani, bagashyira nk'amashusho. Najya ku ishuri rya Yosefu rebwa ni Yosefu nshaka ibyangombwa njyewe. Rwose buri gihe nariyeraranzaga nashaka njyewe na nijoro nkayimubwira. Ni ukuri nza kubibona. Rwose nza kubibona pe. Yosefu muzagerageze muzasanga mutagatifu mwiza. Abarubanda ngo bamwitabaza nk'umuherekeza mu rupfu rwiza. Yezu Mariya na Yosefu bashinzwe umugana yanjye. Yezu Mariya muramfashe n'ijya gupfa. Yezu Mariya na Yosefu cyangwa nkazapfa turi kumwe. Yosefu rwose mwitabaza. Niyo mpamvu mu kwizihiza imyaka 150 agizwe umurinzi wa Kiliziya Gatolika, ibikozwe na Papa Pio wa 9, 8/12/1870. Ndifuza nk'uko Yezu abivuga ko umunwa utangaza kasagutse umutima, kugira ngo nsangire namwe ibitekerezo byanjye bwite ku mpano idasanzwe Yosefu ufite ubuzima bwa muntu nka benshi muri twe. Icyo cyifuzo nakigize muri aya mezi y'iki cyorezo, muri bwo tukaba twasobanukirwa na crise turimo itumereye nabi. Nyamara ubuzima bwacu muri iki cyorezo bubumbatiwe n'abantu boroheje basanzwe bibagiranwa cyane. Bakaba ari bo bari kuvugwa cyane, bakaba bari kwandikisha amateka y'ubuhangange muri iki gihe cyacu. Ibihangange twari tuzi abaperezida, les empereurs, ubu ibihangange turangamiye ni abaganga kwa muganga, na bese ibihangange biriho ni abacuruza muri supermarché, serivisi zikomeye barazifunze, abakora ibitwaro babihagarika cyangwa babirwanisha corona irabirushubukana n'ibindi. Abaganga, abaforomo, abakozi bo muri za supermarché bacuruza ibiryo, abacunga umutekano, abavurira abantu mu ngo,
abagemura ibicuruzwa, abavolonteri, abapadiri, ababikira n'abandi bumvise ko umuntu atakwikiza wenyine. Abantu bose nibigire mu kwihangana, bikomezemo ukwizera, birinde kwitesha umutwe. Ne pas semer l'esprit de panique, niko nabitaraduije. Barangwa no gushyigikirana, coresponsabilité. Nitudafatanya muri iki cyorezo tuzapfa nabi. Abapapa, abapapa, abamama, ba sogokuru, ba nyirakuru w'abana, nk'abarimu bereke abana bacu bakoresheje utumenyetso duto duto twa buri munsi uko umuntu yahangana kandi akarenga iki cyorezo. Imibereho isanzwe n'iki cyorezo, tugahuza imibereho isanzwe n'iki cyorezo. Il y a d'adopter les habitudes. Ntabwo ngo les habitudes nous les rejetons, byananiye kubishyira mu Kinyarwanda. Il faut y adapter les habitudes à la crise. Umuntu ahagurukiye kuba nyambere mu kukirwanya, umuntu ngo nahagurukire kuba nyambere mu kukirwanya. Abantu nibasenge, batakambe, basabire icyiza kibereye twese. Byadushobokera twese kurebera kuri Yozefu Mutagatifu, umuntu w'intamenyekana, umuntu wo mu buzima bwa buri munsi bwa Yezu, yicishe bugufi, très discret, asenga, arinda kandi ayobora umuryango we mu bihe bikomeye. Umuntu akavuga ngo bagiye kukwica umwana, ukarara umugendana ijoro ryose. Mutagatifu Yozefu atwibutsa ko abasanzwe basa n'abihishe, intamenyekana, batekerezwa nko ku cyiciro cya kabiri, bagira umumaro mu mategeko yo gucungurwa kwacu. Buriya abantu badukiza ntabwo ari ibihangange. Umuntu uzagukiza ni wa wundi ngo ala deuxième ligne, niko bavugaga muri iyo baruwa. Abo bose rero tubabwije ijambo ryo kunyurwa ryo kubanyura no kubashimira. Ubwo rero yari inyikirizwa, yari introduction nayo yonyine nsozerejeho kuko dufite misa. Ibindi bice 7 ubwo amaze kwintroduce yavuze ngo Père aimé, Père dans la tendresse chapitre 2, Père dans l'obéissance chapitre 3, Père dans l'accueil chapitre 4, Père au courage créatif chapitre 5, Père travailleur 6, Père dans l'ombre 7. Ni akabaruwa keza gafite udupaje 11. Abazi igifaransa ndi buze gushyira ku rubuga iyo baruwa yenda mwana y'ibonye ariko noneho abandi nko mu Rwanda muri conference bazayishyira mu Kinyarwanda, nitubona verisiyo y'Ikinyarwanda tuzayibaha. Ariko uyu mwaka mumenye ko kuva 8-12 z'uyu mwaka kuzageza 8 z'ukwa 12 kuri Immaculée Conception y'umwaka utaha, Kiliziya Papa adusabye kurangamira Yozefu, tumwige ingendo n'ingendo. Ndabishimiye rero mugira advent nziza, turangwa no kwicuza, kwigomwa no gusenga. Nyagasani Yesu nabane namwe. Kandi muhorane. Niba nta kibazo rero twafata ya minota tukitegura misa.